Tuguha ikaze mu kiganiro Mihe. Murakoze cyane. Ubundi sinjya mbasha kuvuga abantu bafite amazina y'Igifaransa gutyo. Umvisha ukuntu nkavuze? Oya ntabwo ryakunanije. Ugera ugasubire mu ntu. Biterwa na nyaryo. Ugera ugasubire mu. Aho ngaho niho mukwemerera cyane. Camille Hoye. Biterwa na nyaryo buriya nawe ari igihe wa motivation. Uyu mukobwa burimo kubona hano rero ni icyamamare. Icyamamare akaba ari umwe mu bakinnyi ba filime bakomeye cyane mu Rwanda. Yewe personally nanafana akina neza. Ariko ikibazo cye arancanga tu hari ukuntu urimo ubona yabaye serieuse cyane urumva. Ubundi ukongera ukabona aragukonfuzinze. Zukavuga uyu ni wa muntu. Ubundi uko yizi wambara nk'amasura ngaya. Menshi. Biterwa naho ndi nahuri ubuhanuri urambara iyihe uraza kumbwira wabonye turangije ikiganiro uraza kumbwira wabonye turangije ikiganiro utayari ubugira ubona amaze kuba confused bya gucanze oya ntago biragucanye neza nkurikije nkurikije uri kumva ukuntu usetse rike nkoyera nkakubita ukuntu uri kureba musemba lost Aho ndebera nawe. Birangi. Ubu se ntabwo yagucanze tayari wowe. Birangi. Ikanze mbanze ndebe muri kamera. Hari igihe kamera zijya zimubekera. Ba abantu bagushutinga koko sha barabyica. Wari kureba neza kurenza twebwe. Ariko Ariko se ubwo duherukana nuko wari umeze. Bura harundira amazi minsi bitaye ho ari murareba njye ni wabona. Tsikameze. Cyase kuvuga ko kigiye tandebaga. Sorry munsi none hakaba yagiye muri detail. Cyangwa sha nawe wamenye ibanga. Oya. Kuri hakanye surarinze. Iryo ryose cyetse. Uri kugerageza rero kurwana no kwikaruma nkunywa amazi ukaryama nuko wehe uyanyweze ukaguma wicaye agahita ajya ahandi hantu agahita ariho mu maso shano nongere aya mazi menshi byataje yibaza kumereka bizi nanjye nicyo ariko wenda buriya Ibyari nda abanyarwanda bavuga ngo iri yaguze ngo umudiho oya oya uva mwitako nagahiga yagenderaho erinirinde ugendeho yoye abura umwana mwiza umudiho buriya wa mugana uva mwitako ese hari wabona ikigega kiva mu amazi batashyize hari icyo hari wabona Eric Nago muhakanya kabisa. Nabavu nange ubwo ngomba kwicara nkiga. Ubwo kugira ngo nzabumuhamya
wamaze ava muri iki kigega biransabike ugomba kuvoma biransabike mire icyo kigega ntabwo nzi n'icyo uri kuvuga icyo ari cyo oya nyine kugira ngo uri kumva turi kuvuga ikigega ntabwo nyizi uri kuvuga za mvugo nange ntabwo ikigega nyizi zijimije aravuze ati shahumire yanwa amazi uri kumva menshi noneho ndavuga nti reka bihamye kuko nta muntu uru nta kigega kivamo amazi atashyizwemo bivuze ngo umuntu wavoma muri icyo kigega yahamya neza ko banashyiramo n'amazi menshi kugira ngo rero undi muntu uvuye ku ruhande nawe ahamye ko icyo kigega kijyamo amazi menshi birasaba ko abanza kugira gute kwavoma kwavoma kandi urumva atari byo rero nange nkabaza nti kugira ngo icyo kigega nzakivomeho biransa biki uzamenya icyo kigega kiri uzamenya aho kiri kigega kitagira robine kinagora no kukivomamo bakohereza mo igihombo hejuru barapfumeyeho umuntu hejuru bazajya bohereza mo igitembo bakakubona nyine bakikaza bagakubona mo igitembo Voilà cosa mi dite? Che cagnugno da fare? E roba di gettato bakazirika umugozi bakamanura muki muri cyakigeka. Iyo kitabaga gifite rupini bakayazamura. Ari ku mugozi, umugozi wari wose. Ubashiyo ndo. Urumva wohereje mu nk'umugozi wenda We in sin sibyo nk'ikirere gishobora gutoha kigacika wenda w'amashashi yego ariko udashobora kugira icyo utwarwa n'amazi ahageze nyina y'amazi umuntu ufite umugozi mugufi oya urumva amazi yajyaga bagiye bavomamo ese ko mutamureka ngo nsobanure ngo yabavomyemo cyane ikigega nyine bagiye amazi yagabanutsemo nyine bisaba umugozi muremure wongereyemo se ibyo byakora ngo niyo mpamvu nkwa menshi ndabyo byakora none se ndi ikigega kandi ariyo mvugo twakoresheje oya ikigega ninde hano n'urugero twatanga ubundi se shahu nari ndimo mvuga ntiwasanga nawe waramenye ibanga ariko wahise ubisimbuka nk'aho warimenye ntabwo biba byoroshye ibanga basigaye baryitiriye melodi ibanga baryitiriye Bruce Melodi urarizi what iri wowe ntaryo uzi ibanga bitiriye Bruce Melodi ra numvise bavuga ngo na Brianne yararikoresheje oya bavugaga ibintu byo kuba bameze neza ibyo kujya kugabanyisha barakora hano sharaka uzi ubwenge ibanga dore ni iryo ngiryo twavugaga dore ngo ubungubu i Kigali ngo hasigaye ngo haraje ngo ibyuma koko ngo bikate ariko abantu bakibaza bati umuntu akuraho nta nongeraho nta nabongezaho urumva ushobora kuba ufite ibintu byinshi bikubangamiye nk'aho washyize agakapu n'ubutireka ngende bangabanyiriza simbizi
Ntabwo iyo nkuru wayumvishe. Kandi ukagitu. Ntabwo nayumvishe, nayumvishe naba naragiye nkagira icyo nikoreshereza. Wakwikoreshereza hehe wowe? Nyine naramutse nayumvishe nkuru. Ayi basubira ashakwishisha kutumvishe bavuga ko melody yaba yarakuyemo inda nako yabagishije. Yaba igabanyishije se yakoze siporo. If you are going to do it, you will do it. We are going to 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 kandi nawo byumvise warabyumvise oya ngo yeze byumva wahe chikaje so bizi kuba mu cyangwa yibamo nake mba munyibamo nake kuba mu yibamo aho ni fresh cyane none ubwo ngo kudakurikirana ibintu byo muri showbiz giye kongera nica bimike reka ngerageze ndebe kubikurikirana ijwi ibara ryongera kangerageze nkurikiranye turebe kubikurikirana icya mbere kwicara kwigura bize yego iyo ni terime yande Skype umaze kwiga ikirere muri showbiz cyangwa mu bintu byose Skype amaze kwigisha maje kwiga ushaka amafaranga ah ese ni wayashaka oya birenze birenze mbere ubwo ari ku ruhe rwego ko hasi rwasi ngo ni nkukuranga ega buriya bitera nta n'icumi ku ijana maze kugera kuri 15 maze kugera kuri 15 yayo ushaka kugera oye yego wese ushaka kugera kuranga ijana ku ijana nk'umunsi mireye wo uzavuga uti genda yafite uzaba wabonye nka miliyoni zingahe oya ubundi wamaje kuba iwawe utaha ufite transport ufite business nyine bari ntoya iraho nyine buryo bumeze neza bameze neza babiraho ese ntabwo wari uzi yuko n'amaguru buriya ari transport transport mvuze ni mu buryo bwo kuba ushobora kwidempuresa amasaha ushakiye yose ukagenda kuko amaguru hari igihe uruha umutekano uri mu Rwanda ndabizi ese amaguru yawe wabura kugenda wagenda ariko ntabwo bavuga ngo uvuye nageze cyangwa uko bitewe n'amasaha wapangiye ushobora kugenda n'amaguru ukagenda amasaha 28 ariko ushobora kugera amasaha 10 ibyo nawe nashaka kuvuga wenda bishobora kugutwara umwaka kugerayo ariko ukagerayo ubwo ngubwo rero nibyo byari nibyo nakubazaga nti ubwo transport biba byiza iyo specified ifite ikinyabiziga cyawe hariya niyo ryabigaye hafi nacyo si ikinyabiziga cy'amapine ane cyangwa umunani amapine ane aya twa tuboro batwara n'atatu tugira atatu ntakagira ni ane kuzamura cyangwa umunani tandatu kuzamura hejuru ubwo wanze kuvuga imodoka mbese mumfikitse nta kindi kinyabiziga kigira ni kwitsinda uri kwitsinda imodoka murapfiki ukaba utaha iwawe ubutaha iw'abandi oya ariko ni w'abandi kuko iyo Land Rover akomanze buri kwezi abakwibutsa yuko utaba iwawe mire Land Rover wawe ko atakoroheye cyane wowe utamworoheye makumyabiri na zingahe z'ikigero itamagara ati bimeze bite mabuja ngirira vuba oya mpaka none se wajya ubimenya ukamwohereza basa atarahamagara hari igihe biba bitaremera ariko ntabwo andenzerezaho n'isaha imwe isaha ntabwo ushobora kurenga mvugisha ukuri ko iy'imana ntari ntamubeshye se ngo yakubereye kasha nta munsi ashobora kurenzaho ariko n'ubundi bavuga yuko nutekereza ko nta muntu ukuzirikana Land Rover warakuzirikana nasahira shira ahita mu bintu mu ntekerezo z'abarandi rwo muri murugo yindi murugo heho nese ko nta message ndabona tubarangira umuti rero babantu bose bumva ngo bari mu bwigunge ari ibintu byaje ngo by'ama depression ngo no kuba ngo you feel in alone you feel in lonely
umuti no gushaka randi rode abakuzirikana we ntago yakiringa arakuzirikana kabisa yawe nubwo ngo nabuze umuntu unyitaho yawe we ngo nige yinyine burasaba kwitaye hora kanja kugutuma message ndi randi rode dije cyegereje atangira kuza gusura ijaka na gusuhuza mu gitondo kandi niyo koro yonyine ndamubona kwese kwashira natindo gatete ese randi rode yawe ni umugore ni umukobwa ni umugabo Sha maze kumenya ko muri interview force d'attraction zidakora ahantu hose. Nababiza naho randi. Ara barandi batagira imici. Ariko hari nabayigira. Ara bayigira. Urumva tero we wahisemo nabi. Oya. Na babirenze n'ese ko twakoraje kuzi tugomba kwibaho. Yengera ngo buri bigiye kugushaka randi rode wajye bonzo gaperereza. Ngira imikino. Ukamenya makuru. Ari komereke je tugiyesha kuri nawe. Ibyo byose hari abantu benshi barimo kutureba cyangwa nabakeya ariko bashobora kwicara bakigira muri iki kiganiro. Byaba bitwaye iki kugira randi rode ucishamo nkuko byanze. Mukanegosi ukamubwira uti noneho wowe bahwikarumye nk'umuntu. Muzimu cyama faranga tsaya so byanze nyine ukabikora yabara amahitamo yawe me kuri nge wese amahitamo yanjye se umuntu wanga igisubizo nange n'umvuze gutyo nyine ku wundi wakumva amahitamo byanze akumva ko ari amahitamo yabikora abandi bakobwa rero bakanavuga bati dore aho ubukode bukomeje gukomerera yewe ngomba gushaka sheri tukagabanyiza expenses tukaba twibereye mu nzima abo wababwira iki na mahita maya buri ya ntago twese twavuke ntago twabaho kimwe ni impamvu nabara mahita maya boyfriend wawe umuntu wawe akabana na boyfriend we None se ngo buko mbana na mama namubwiye ati nawe twimukane tuzanane kuje nk'urugero ari nange ndi kumuha nk'urugero mama wo mwajyana bitwaye ndese mama wo yanze bitubize okay nawe twajyana shatwa hagenda ubwo tukamuvinga in and then expense kabaruka zikagabanuka ari ndese nta handura bibona bagerana nandi ngaho nyumvira kandi nari nzi yuko yahisemo kuguma kuri kamera bajyana mama cyangwa bajyana ntagendarana n'usanzwe inzarana nawe se ntiwirarana ubwo nyine ubu ngubu nsanzwe inzarana ntitwarana ubwo niwe mwararana nonetse ubu ngubu mbere wawe umuhaye icyo gitekerezo ubwo wumva atakenye oya urumva deja boyfriend yabazanye icyo gitekerezo acyumva ayitekerezaho ambwira ati urabizi ko mbana n'umubyeyi nawe yabyemera akagira mubwira umubyeyi ati byagenze gutya expense bashaka kuzigabanya uremera umubyeyi afata akubwira ati mwana wanjye reka ntabwo bishoboka nawe ukagaruka imbere ya boyfriend ukamuhakanira ntabwo birarangiye ubu muri comment nta muntu ushaka gutunga mirere nyine ni mutwane iki abasore bose bari badacitse nta n'umwe wifite kuri ako kanyeri ukuntu uri gusekeramo imbere n'ibyo birenze ubwo birandeze nyine ku bisi bajyana muri comment ubu nta muntu umukobwa mwiza nk'uyu reka turaza kumva icyo bakubwira reka tuze kurabura muri itari tuze kumva bakubwira ati turabyemeye turabyanze ariko umuntu ashobora no kureba price igatuma atera comment ubundi ubwo byasaba nk'igiciro kingana ugereranye byasaba nk'iki igiciro cy'ikintu nyine kose urumva ugendeye kuri life mubayemo kugira umuntu wabishobora ni nk'uri mu ruhe rwego cyangwa winjiza nkangaye ku kwezi
kugira mu behe uko mwari musanzwe mu bo cyangwa birenge cyangwa birenge bise uko tubayeho nabi ya birenge ho nakibaza ariko bibaye urakuntu akubakura mu ariko na price icyo gihe nyine ubundi ajya kubimbwira ariko bona life arimo akabona niyo ndimo yabona byahuriramwe bikaba byaba bizima ubwo yabimbwira so nako nabanzi price arimo rero cyangwa uko hagaze reka ngufashe niyo niyo mpamvu banza nyaha reka ngufashe kubyoroshya mwa munzu ibyumba binga bine na sala muhe karitsiye gikondo kwa Rujugiro Sejemu Rwamara Cafe Rwamara Cadastre iri mu gipangu kwayo ntaga ari cadastre iri mu gipangu kwayo ubu bugeranyije n'inkangahe oya niwe muzi gukubita iyi magana oya ari hejuru se cyari munsi arakubye akubye nka kabiri oya nabwo iryitana igiciro n'abashobokurije uri muri gahunda ariko se buri ntambara y'Urusiya na Ukraine wowe kwari zo yazamuye ibiciro ku isoko urumva ko Amerika yarageze muri Trusa n'iyo baguka mugati inzu y'ibyumba bine na salo iri mu gipangu cyawe gikondo ni ariko itari cadastre iterwa na karitsiye oya ari irimo kiri cyane kabiri biterwa n'igipangu uri kuvuga ko kimeze ni igipangu kitaparika mu gare cya moto gatatu nameze nameze kuri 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 kawe Eric, navuga 250 muratugira nk'abantu bazenguruka mu mujyi wa Kigali none natwe tuyihagaritse 300 nagarika dasitresi ni iki uriko narasiyo iyo mu rugo ry'ubwo mu muri wangaye wowe na mama wawe n'umwana wawe n'umukozi ntabwo yajya mu munsi 1,100 rasiyo ku manywa washyiraho n'irindi 10 nijoro twakubwiye ibintu byajyaga bishobora gukoreshwa abiri uwo muhungu yishyura inzu nawe ukayishyura sibyo mushobora guhuza uri kuvuga ibyakora nanjye nkaba mbikora ngo wenda nta mwana we yarafite kubera ko umwana sise nta mwishyura menevare akuboka retse inzu rasiyo uri kuyitaho bisanzwe n'uwo usanzwe maze wiyitaho n'ubundi maze kubona inzu ndibumbi 300 usireho kuri 600 abayimana 900 none uzimanzu 600 ariyo tugumaho nukubera ko ibyo biryo mwaryaga muri bane nubundi yiyongeyemo nibaza ko mwabisharinga nta kirya ntacyo urumva ko ndi kukubwira bya bintu ngo akorana ukabikora n'umukozi wamukoreraga uwo nguwo umwe yabakorera wawe ubyumvishe ukuntu turi gukatinga budget afari ibintu ugiye no kumwikoreza make up kandi ubu kereka nawe niba yimake ari nka ba Eric babaye ba Sandra aya niba nabona nani kirenga uri nati rero ugeze ugakoza umwimerere n'agake ni ku munwa gusa urumva yuko rero birimo biroro bya makeup ntabwo ari bubigeze igiciro cy'umuntu 900
magana cyenda niyo tumaze kubona kurya no gukodesha inzu ubundi byaba ari byo ngimo ibindi se ntiwaguma ukimenya ariko iyo cyo kumugabo bisaba ngo n'imyenda waguraga kugurira niti cyabategaga gutegera oya kame mu bundi rega dukunda abantu bakwitaho abantu babitaho umuntu nkiya ushobora kugenda nkamugurira ibyo akeneye byose ako yagenda we ku muhanda yangurira ikanza akayezana nkumva yuko berenze I'm not going to be able to do it. I'm going to go to the house. Bigenda bizamuka bibona kandi n'ubundi amafaranga atarahindutse so n'undi nubwo bavuga ngo yaba ari umudamu ariko yaba ari umuntu usa cyakeneye n'ubundi abyara umusaruro so umudamu ateranyije muri babiri ari zicyakeneye aho ni fresh ubwo ngubwo ekomuni gatumuhagarike nka kamiliyoni nta mujamo yinjiza kamiliyoni hano muri comment ngo ashyire icyo twari tugambiriye reka none mese n'ubyuka ko ariho twahereye ariko semire ubu ngubu tuvuge kibazo ngize ibibazo bibiri icyarimwe mvuze icyomera udahera kukihera ngize ibibazo bibiri tuvuge yuko mu bajama bose mwahuye nta muhungu winjiza miliyoni uragushima uranshima ndavugana nawe uragira uragushima harya gushimwa gushatse kuvuga iki oya kugenda rwose ndabyipevera umuryango twimure expenses nze twibane muvinge ine tujye tubane oya mushaka no kuta muvinga oya nawe ko numva wahuritse ko rika nago yemerewe kuvuga Erika ashaka kuvuga wewe wavuga hari urashaka kuvuga kuyinjiza se urashaka kuvuga kuyinjiza reka ndamwegereze ndengereze nitu urashaka kuvuga kuyinjiza urayinjiza miliyoni nago ninjiza imwe none se nuramushima narashimye none byagenze gute twara mikorofone cyakigega warakiri Nagari ndobo bakuteye ni sterile. Ni ku musore kwa hari cyose ni cyose. Eric. Ko yagushije. Uri kumuvugira. Ari yabivuze. Murekaraza kwivugira inyuma ya kamera. Ha cyangwa ni babasore bareba bakajunja mu mukagira guzibwiriza. Bakavuga ati buraya yabimenye ubwo nabitekereje. Ati buraya. Wabona. Iki ateguye ikiganiro cyo ku Erika yateguye ikiganiro cyo kuvuga ijambo rimuri ku mutima. Wabibonye? Nabibonye. Ubwo rero umusubize. Ntacyo namusubize. Turaguma umushyire muri beri. Turaza kuvugana inyuma ya kamera. Nawe arabishyira muri comment niba bikeneye. Cyangwa nabishyira muri comment. Ubwo rero tuvuye kuri icyo ngicyo cyo kuba warahuritse. Sorry. Cyo kuba utarahura n'umuntu. Narahuritse mushye. Jupiti yo fatinga na gutyo utarahura n'umusore utarahura n'umusore winjiza miliyoni ngo agushime ubuze nuba warahuritse oya ariko si ikibazo cyo gushimwa ashobora kuba yafite ariko kubwaga umuvinge ino ugasanga bitakore oya ntabwo ari ngombwa ko twamutwerera se mwakora no gukwereka oya waho kuko wabivuze uri kuvugira kuri sije yo kumuvinga ino kandi nago ariko abantu bose bari wari watyemeye ntago cyari ikiganiro twari tukiriho oya nuko numvise wari utangiye kuvugira ngo yaba yarahuritse n'umuntu ufite miliyoni yinjiza ntago byamunanira gukora ubu ubukwe nta kibazo agufite we kumuvinga yine arabyemera ahubwo umuntu ufite iyo fagitire niwe wabuze twakomereza
Murufite yo fakture ni wubura. Ukije umutima nkaho hari saho. No. Tuve kugwa kuri abo badafite yo fakture. Tujye kukuntu abakobwa mu mujyi wa Kigali mubayeho muri maja. Ako kantu bajyaga bakuvuga ariko simpumva. Abakobwa mu mujyi wa Kigali babayeho kuri maja. Harya nukora hano haruguru parking. Muri parking. Harya wambwiye ko ukora muri finance. Ni wowe iyo baye cyangwa ni oya nange na mfite abanyoboke. Ufite abakuyoboye. Uri umuntu uraho nk'abandi usanzwe. Ubwo nari ndimo nibaza nti ko numva expenses zo kurya no kwishyura inzu gusa zigera muri miliyoni utarashyiraho minerivari y'umwana gushyiraho ibyo wambara ama transport n'ibindi n'ibiki ayo mafaranga yose uyakura muri ako kazi erega wambariye expenses z'umukobwa uri muri Kigali ako nago warise ngo nkubarire zanje kuko nk'inzu nakubwiye ayo nishyura inzu nakubwiye iry'itanu sibyo ushyiraho umurekano tubundi waje kutujijisha nyuma umbarira uburyo ndira veni ku munsi umbarira uburyo ndira veni ku munsi murabikonfirma nabyo ntabyihorera se narenzaho iki ariko ahana akora twahavuze akora keke turakora keke zi business itangiye ejo bundi turakora reka tubwire za majeri agiye kuvuga twakomeje ayo mafaranga yose urayinjiza maji zirabuze ayo mafaranga yose urayinjiza oya maji zabuze njye ndakora oya ndakora oya nyine narakumureka akabanza akambwira uburyo nyakura muri maji ndakora burya filime zinjiza amafaranga niba ari ibyo aya si niyo mpamvu njye ndakora nese pake nirirwa yindi kuba ari amadirishya yaho cyangwa amademokazi ariko rero kandi barampemba barampemba hejuru ya 500 yego yesu mvuze amafaranga ni fresh ubu hari umuntu uricera aravuga arahita ashaka kukura arahita ashaka kukura oya ni munsi yaho akugira icyamba kuri ako kazi ni munsi yaho bagukuremo ni munsi ya ibaza kugakaza gahimba ayo mafaranga uziko nyumva umushahara uri hejuru y'ibihumbi 500 nkumva nk'igihuha ndetse hari abantu bawe ariko ndakubonye uru wa mbere hari abantu nice to meet you 500 oya biranshitse ariko nagare byo dore n'uyu mu boss wagize gutya ejo bundi ngo aranyangaje uri yase wa boss kwacecekesheje uzuru sendama njye ba boss sinjya mbahereza urabi aba boss bo bahwe sinjya mbahereza kabisa nanjye ndaza kumusaba akazi oya akunga ko ufite karahagije ariko se mire nako gahagije utagiye ku ruhande wenda wowe ufite business ya cake sibyo harya yitwa ngo iki cake of twin cake of twin cake of twin eh wayikoranye n'impanga yawe se cyangwa oya no kuvuga just akazina kaje tu cake of twin okay ukina na filime ariko filime bari barambwiye mu minsi ishize ko zirimo amafaranga ukaba ufite nako kazi gahemba hejuru ya 500 ariko ntago ujya wumva abantu bavuga bati umukobwa usanga akora akazi ahembwa 300,000 aba mu nzu 700,000 umukobwa muri Kigali abaho nta kazi afite kandi akaba mu nzu 200,000 200 nicyo ushaka kumbwira 700 ego 600 none babigenza bate none ikibazo ni kihe ndi kukubaza uko babigenza oho uzabaze basanga landlord wewe ndari papa we cyangwa landlord era imutije you never know cause nago hagomba nzi diru yagiranye na landlord sibyo ratako sisi nta bakobwa b'inshuti za ugira ku buryo bakubwira bati dore bigenda gutya banga oya nshobora kubona inzabamo n'iki ako nago nyanya kumubaza details z'ukuntu ayishyura oya ukabaza inshuti zawe oya noneho usibye n'iyo nzu wenda landlord akaba yaba papa we cyangwa akaba ari n'umukunzi imodoka se ni imodoka akanasohoka n'ahantu heza akanambara neza akanahendura phone none se uri umusatsi uhenze iyo maji navugaga ariko nanone sinzi imbujya yemera abahanuzi cyangwa ibintu by'Imana nibitangaza bibaho nibitangaza bibaho twebwe tukaba twaracumuye iki
beba kure bamwe namasengesho make beba kure bamwe wowe warunaniwe gusenguka rekezo mvune koko zo kureka kumundika nkabona ibyo by'umuntu sibyo rata ndaza kubyigaho neza nongera amasengesho ngabanye gukora cyane n'ese buri umukobwa mubi ko buri imana itakumva aya ariko ngomba kubitekerezaho nkongera amasengesho kugira ngo ibitangaza bimbonekeho ngabanye gukora kandi hari umwe muri abo bakobwa nabajije arambwira aterega Peter ntabwo ubu ngubu hagikenewe ku working hard ahubwo ku working smart nibyo bikenewe yego kandi cyane cyane bakawakinga smart ku bakobwa gusa abahungu ntabwo mu gikora ntabwo bidukundira ayiwe ku buryo n'akantu ngo yari kurabikunda ku buryo n'akantu ko kuba Eric aba yarabaye Sandra kadakora se ha ubu ni mfaransa ziri mu mandazi ako n'abatipe bajya babikora ba Sandra ugasanga yibone aba hantu heza n'iki sukora iki tirandi road ni papa wanjye atari ko yagiye kunkubita hera inyuma gusa oya kumutwe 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 imwisura akubita hera imwisura akoko karanyisobye akoko karasimbitse masoke kumutwe cyane cyane yibanda ku minwa hose akagerayo yakosheje amuhana iyi ariko byo turetse wenda kubivuga braga cyangwa iki ntago abantu bagomba kubaho kimwe abantu bose ntago bagomba kubaho kimwe impamvu ngenda paki none se ubwo ngubwo izo mvune zose uvunika wowe abandi bana akaba bafite shoti kwati bacamo uba wumva atari igihombo nta kintu kiryohera nko kurya amafaranga nakoreye kabiri nizera ko ntagomba gukora nk'uko kanakakoze no mu kazi niyo aba ari mu mirimo runaka niyo aba ari muri sinema ntabwo twese tugomba gukora kimwe so nizera ko mby'ubwanjye nk'uko ari njye mireye ngomba no guca mu nzira zanjye bitari ngombwa simbureme ngarunaka ngo yace muri izi nzira ako nanjye ntabwo afite uburenganzira bwo kumpurimika so ndasaba agomba guca nanjye ngacana akazajya aho duhurira ako nemera ko wese agomba guca mu nzira ze ku buryo akantu ko kubura umukobwa n'ahantu kajya kagusayidira nawe ntabwo byabura kuko kenshi hari ahantu ujya babona waritinyutse babona uri n'umukobwa ukaba ufite amahirwe menshi kuruta umutipe kuko akenshi umukobwa witinyutse ashobora gukora ibirenze kuruta umutipe nta muntu urageraho akagukorera serivisi ukabona ariko hari izindi expectations yari afite yitabe pe kuko biri too much ukabona hari izindi expectations yari afite benshi cyane ubwo birangiye batazibonye amahirwe urayabura yego umaze kubaho inshuro zingahe nyinshi cyane iyo wibuka yavuga oya ntabwo nayivuga bahita bimenya kandi nonite kandi bakugumishijemo ubwo ngubwo niba udashaka kuba wakugumishije bankujeho nibyo bintu kuba bajya bavuga bati mu biripotinge n'ihohoterwa kubera iki oya ntabwo njyewe mbifata nk'ihohoterwa mbifata no byaba ihohoterwa mu gihe bimworosheje ku ngufu nkabyemera ako abimbwiye nkabyanga nkigendera nawe akagenda agafata undi bifata nk'aho hari amahirwe agenda yahereza undi ndamureka akagenda akazagwa ahandi ntawe wigeze uporofita mu buzima bwawe se basi ngo uvuge ngo kubera uyu nguyu yabonye ko ndi umukobwa akaba ari kumpa amahirwe kandi mbona ibyo ari kunsaba bitarenze reka noneho ko ushaka ko mbigusobanura mu rugero mu bintu byenda byaba byarambayeho reka tube kiriya binsobanurire nyine icyo kibazo cy'isobanure urugero ku rundi umuntu ashobora kukubwira ushobora kubona mire ari umukobwa mwiza akaguhereza ahantu ari kubona azaguprofita mu gihe kirekire akaguhereza ahantu ho gukorera cyangwa akaguhereza opportunity
Aza kuprofitaho mu gihe kirekire ko muri kumwe buryo ushobora kubona umuntu uko ushaka kumuprofita ukabona nago bikunda kukanya ukamutega igihe kirekire. Iyo hajemo happiness akazi karangirika. Kubera ko ntago uyimuha umwaka wose. Arakurambirwa akaza na mundi. Wowe ugasohoka. So waza bikora hano kabikora hano kabikora hano kabikora hano. Ngiye nkwereka ko nzishoboye akazi. Iyo ungize amahirwe ukakamba. Nta nubwo wankora kubera icyo bavuga ati nimba uriya muntu ari kunkorera akazi kanjye business igatera imbere. Kandi nyine ko kwinjiza. Ndagenda ahandi nshaka abanda aho ngaho ariko wa muntu agume hariya. Ankorera akazi nk'uko ngashaka ariko iyo mujye mu bya happiness tanjya ubica akazi kanakana kurambirwa ariko se nta bantu bajya bajya mu bintu bya happiness ngo ntibarambirwa yewe n'ubwo yari uko nta experience kubera ko nyine abayaguha akazi nta muntu mwajya mu bintu bya happiness ngo ntimurambirane kubera no bishobora kuba ntimurambirane ariko noneho cya kindi cyabahuje washakaga akazi mwembi murakeneranye urashaka akazi no shaka happiness ariko wewe happiness bikaba byavamo no kugukunda bivuyemo byabara amaherwe cyayo maherwe wo wayite nago nizera ko amaherwe twese agomba gusa cyaguca mu nzira zimwe ariko bya yaba amazi mutayagira iyo bya iyo byashoboka ishobora kuzaba inshuro ijana ugasanga bitarashoboka wakomeza ukagerageza ukuntu twese tuzinduka tukajya ku ishuri dutegereje amahirwe yo kuzabona bikanga twese ariko bitandukanye nayo ngayo ko nago gomba kubera ingoma nk'abaprofesa nagaze uyaje ugerageze rega nibyo bavuga batukura ikizamini cy'akazi ugatsindwa ugakomeza mpaka kuzageza igihe ubaye nago rero cyarakizamini cy'akazi icyo ni ikizamini cy'akazi nishimisha mu biri k'umuntu kuko nagaba akagwa ko kwizeye akagwa ko ari cyo bamukoreye namara kugira ngo zagusohora zane mu hondo kazi beta rero na kujyana nk'umuntu kazi nuka basha nko bishaka uzagumama na n'umuntu uzavuga n'umuntu agiye guprofita nabwo nyine ngo n'ujya mu mwaje guprofita n'umuntu azagusohora cyane sa byakubayeho boss yo muhuye murebana gute nako namushinja kuko we na ubwo ababizi yuko ibyo yakoze nimba yicaga gasoromo wa mbere gasoromo wa kabiri gasoromo wa gatatu bivuze ngo cyakindi nubundi nuko ryamana ariko nta kintu ari kunguka amafaranga ari kwagendera kuko azagira yampa mu kazi yo kumushahara kumuhemba agira amuhereza kubera ko amahezo happiness kandi nta kindi kintu ari kwinjiza muri business kuko nagumamya kwa mukobwa azakora nk'uko agomba gukora kandi ni ingeso ye amara kuryamana na bakabirukana akazaranze niko yimereye se umuntu wari waguhuje nawe ninde aho wajya hose wamusanga niyo yaba ari mu ma office wamusangayo ese ibwo yabikubwiye gute yabivuze straight arakubwira ati ndashaka yuko tugira uko twigenda hari uba straight akabikubwira gutya wowe ndavuga uwo byakubaye wowe yabivuze gute hari nujijisha kugira ngo banze ukomeze umwege we yabivuze gute nyine uwo nguwo uwo muntu rero akatumureke ubundi ariko ntacyo nigeze kumarira wa muvuga oya siwe oya no cyakuvuga nawe mvuga ukuntu yabigenje kuko hari n'utanyabwa ati ino ndi mu rugo CV yawe nayibonye wahansanga twagira icyo tuganira gukora ako kazi nsaba akazi ko musangishije CV muri office ucyashaka ko muganirira ibyo details z'akazi zose iwe mu rugo aya shabara kubeshya arajyanye uzi tuzi turi muri no Kigali ku ntungano twishyanye ariko mire wenda kari akazi ukora ka finance ukagereranyije na cake ukagereranya nako gukina filime bakakubwira bati hitamo kamwe wasigarana ukunda kuruta kandi wafata kahe yego sibwo ko cyagiye kumitishamo nta kazi nkora nishimiye nta mahita mugira guhitamo amahitamo nyine nayo nagize urafata amahitamo nayo nagize yes ndakubwiye nanjye kuko ikintu ntagisemo ndakireka nta nubwo binakomeye bibaye ngombwa sibyo ubu ntangombwe hari bako wena ntibiye guhita biba ariko ugahitamo kamwe wahitamo kai okay aka filme na finance keke ngaba mfunza ariko hagati ya filme na finance naho nago waburamo kamwe oya reka nkubwire Peter cyane cyane ko filme ari passion ubwo si wowe wahita wigira ibintu nka biriya biri creative bya talent n'ese n'ikigukubwiye ko finance atari passion
nibyo umuntu abakunda harya abaho tarayo kuba umuntu ubara yego nibyo nabyo bibatarenze hari umuntu ujya amagahomba harimo n'ujya amahubwo none akabiteza imbere ya aye muhirwe yo kujya muri iyo finance yaho ngaho warahawe no kwa rumwe never njye narabyize narangije kaminuza yabyo yego ariko mere ngenda cyasubira kugira ngo nagiye park ntarajya muri cinema yes ndacyasubira kugura ngiye nkora examen niyo mpamvu nakubwiye nago njya ngendera ngo na amahirwe runaka oya ngenda cyasubiramo nkajya muri wa murongo wewe wagiye muri park ntarajya muri cinema yego urabeshye yes njye nagiye park de 2017 niyo mpamvu ngo hitiramo na cinema reka tubivuge niyo mpamvu park nafunguye 2017 natangiranye na park ndumutetse muri patisserie nkoreramo njya muri finance ubone naho wigiye by'amakeke yego njya muri finance muri 2020 colonel kurangira none se urukumbira ngo nagiyemo ngo kubera none se za filime zawe twabonaga mwambaye ubusa izihe hariya ni 2017 amene ntukajubeshe izihe cyangwa ugira ngo nako dukurikirana amakuru zimbwira filime zawe mwambaye ubusa uryamana n'umuhungu ntago ari imbere ya 2017 me yes video ne yes nta foto nta cyabaye yibutsa harya ngo yitwa umwana wa bose nta foto nta cyabaye uyu cyamara nta cyabaye ndagafite ka video nuko kari kure ariko ndagafite yes iriya film uri kuvuga yitwa my aunt nayikinye 2020 corona irimo irarangira ngo 2020 uze corona narigize ngo uvuze zukona rino bishena ngiri mirara iravuze ni arahi harya umuntu ngo agire iki kandi umugani bajya bacanga iki umuntu afite ngo nabyageze bitu bavuga ngo ndarota cyakunda n'icyakumbuye reka ngo gufasha ariko oya ndabyanze baravuga ngo nguko umubumbyi urumva akumbura inkogoto ira kumufundi arota mabati ni nako pita agize ate okay ngaho uzuze dance nico iriya filime yakozwe muri 2021 sinema njye nayitangiye 2019 iri kurangira hahita hazamo corona tumera nk'abahagaritseho gato bongeye kurekura abantu nibwo twasubiyemo kandi njye nari maze imyaka igera muri itatu muri parking natangiranye nayo 2017 none se amafaranga ko yahembwaga wanatubwiye ko ari menshi niba koko filime zitakurutira ko kazi ka finance wagiye kwemera gukina wambara ubusa uryamana n'umusore gute ntabwo nari nambaye ubusa yari sene yishyiremo urebe ntabwo nari nambaye ubusa ku buryo uryamana n'umusore mugasomana kuriya imbere ya kamera mire ariko hari ibintu mwitiranye sibyo bashyize kamera hariya mireye wenda bakoze sene ndi ku mazi nambaye bikini mukumva aribwo nakoze icyaha kirenze ariko hari inyuma ya kamera hari abantu barenga icumi ariko nk'ubu ngubu hari umuntu ushaka wenda uretse ko bari kumva we mbazi bashobora kumva yuko turi hano turi babiri ariko ntibazi yuko hari imodoka iri gutambuka ntibazi ko hari iki hari abandi bantu bashungereye abantu bakimajina ati buriya bakoreye hoteli bakoreye hoteli buriya byarangiye bigenda gute no ariko batubonye dusomana nk'uko hariya twakubonye usomana byimbitse n'umusore mudakundana nkora ikintu natekerejeho sibyo iriya filime njya kuyikora muri amakipe ntabwo twakundanaga sibyo yari nu yaranubatse n'umugabo gusomana n'umugabo w'abandi mudakundana none kabiri kariya ngafata nk'akazi nkajyamo najyamo ari akazi nitaye baracyana abantu nitaye ngo runaka aravuga iki kuko ibyo abandi bakoreye nyuma kamera nibyo bari ntabwo yari ifite ibintu kuburyo wumva gusomana n'umugabo w'abandi mudakundana kuri kamera nabyo byongerewe nta cyaha kirimo banza wumve ko ari filime twari turimo
uziko bimeze nka yandi rimba ya Kevin Kade ngo nduvuga bangana ntange so nta cyakirimo ibaza ariko nawo umukobwa kandi nyamara abayisohoreho abage nta cyakirimo oya biteke abage nabo cyangwa afite ibaza ngo ugende winjira ku ndirimbo bavuga bati Eric, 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 Je ne sais pas si tu es un homme.
still nigya jambo amahitamo wongeye ufite amafaranga wakora divorce hari giye byangu kaba wayikora kuko ntago ambira ngumugabo utanye ku nyamaswa mu rugo rwe yuko ahaguma tujya tubona kesi nyinshi kwabona umugabo yakubise umugore we tujya tubona aba nkeje bundi ari kesi yabayeho umugabo atwika umugore n'umwana mu nzu kamemo umuntu utekereza gukina ngo abana nawe ya koze wabanye nawe kugira ngo mwese mugire amahoro muha amahoro nawe yaguhe ntago mwabanye kubera kuri kubana inyamaswa mu ishyambano hari giye biba ngombwa ko divorce nkaburiya nkabari nyuma bamaje kuva kwa muganga bagakira umugore amubwiye ati urafata divorce yayifata kamemo umuntu ugutwikira mu nzu hari giye divorce bangombwa ushobora kubimutera ya abantu bakavuga batari kubyihura uko byamera kose harimo amafaranga wapfa kwihangana atari mu bukene bitariko nubwo ngo nyine still na mahitamo y'umuntu kuri njye on my side hari ikintu umuntu yakora simbe nagumena nawe umuntu watinyutse kuba yafata igiti agakubita umuntu like agakubita umugore we atari uko hari ikintu yakoze tujya tubona ngo aba batemye bakaza kubavuza bagakira cyangwa nari rakese yindi nk'uwo muntu njye ntabwo naguma nawe ya kwa divorce kuko kame mu mugabo ukubita umugore we ntabwo aba ari umuntu ariko byibura afite amafaranga wabanza kugenekereza reka nkubwire ndakora nawe agakora njye nawe ninjiza yo 50 yanjye ariko ndi mu mahoro ariko still ufite amahoro bakinnye rero muri filime ya Ariakuru ya Good Book Bad Cover yego ya directinzwe n'umudirector uri ku rwego rwo hejuru experience yo gukina muri iriya filime yari imeze gute cya mbere cyo nari mpuye n'umudirector utari uwacu kuko abacu tuba wenda umaje kumenyana nabo adakoresha ururimi rwacu ruri lokale icyo ni ikindi haba hariho challenge kuko nimba umuntu muri gukoresha icyongereza kuba wari umenyera ikinyarwanda script iri mu cyongereza directing kunaho gukosora ibyo byose mu cyongereza niba ari challenge nduhuye nayo bwa mbere yari byiza hari ikintu kidasanzwe umuntu byakugejejeho nyuma yo kufilima isoko kuri side yanjye nabonye yuko ngomba gukomeza gukora amaexercise menshi reka gukomeza kwitoza kuba nakina mu zindi ndimi hari utuntu bakubita gukabona turagucanze yego mu bya bindi bavuga abakinnyi sinema yacu hano mu Rwanda hari urundi rwego gikeneye kugeraho cyane cyane kuri skills z'abacting bizakemuka gute ikintu cya mbere tukiri hasi okay wenda acting turugera tuzamo gake gake ariko ikindi kintu kiburamo ni ikintu cyitwa indimi oya si ikibazo cyo gusubira ku ishuri ariko n'abantu b'imyaka 50 basubirayo kandi sindayigeza ariko si ikibazo cyo kuba si ikibazo cyo kuvuga ngo ni ugusubira ku ishuri kuko izo ndimi ntabwo tuzazimenya kuko twagiye ku ishuri hari bashobora kuzana script yo mu gifaransa mu cyongereza mu giswahili ariko habaye ikintu cyitwa training sibyo kuko hari abantu bafite budget iri hejuru akaba yazana filime akaba yafata like 4 months ari gutraininga abakinnyi be so njye ari kuri script rero urimo rwose abo uri kunkoramo training yakoro umukinnyi wese nemera yuko yaba agerageza cyangwa afitemo ubuhanga wamuhaye amezi ukamukocinga kuri iyo script iri mu rundi rurimi biremera yego biremera ntago babikubwiye wenda barakubeshye ariko kuri script njyewe wankocinze neza ntacyananira oya nkubwiye kuri script yizane ome training ubundi ubone ko mbazi yizane ome training yizane ome training and then one ko mbazi okay reka mwe training ngiye kuguha training kuganira n'umuntu w'igifaransa urabizi yuko ururimi uko umuntu aruvuga niko agenda rumenya sibyo ehe
Hey, bonjour, Mireille. Ok, twagiye. Bonjour, Mireille. Bonjour. Cyane cyane sura mbyo vuze. Oyo urajye unsubiza tuganire, none se conversation. Ok, twagiye. Bonjour. Comment ça va? Ça va bien. Tu t'appelles comment? Je m'appelle Mireille. Quel âge as-tu? N'abdibadjou. D'où viens-tu? Qu'est-ce que tu fais ici? Interview. Comment est-ce? Interview à quoi? Expliquer mon travail. Yeah. Je suis un peu plus de temps. Hanze atari hano azakina Nigeria
kandi abantu bino nago bazibona so why the judge nago bagomba kujaje aho byemera ko mu Rwanda mu bakongo hari bakina ari mu baba ari mu aranwe mu mbere reka kugira mubo nkurikirana bagendanze bakazikina bakagaruka arimo gaga kurikirwa nande na oya harimo nabandi harimo ba muhire harimo ba wa mahoro barahari bandi babakinyura hanze harimo ba uri ya Sonia Rora no nago navuga ko ari umunyarwanda ariko turi kuvuga kuri ari uko ari wasangira ikomba bagasakuza sibyo afite film akora Nigeria ahubwo abanyarwanda nibicare bazishaka niba mwandikira mbuga tuwaduha film akora Nigeria twirebera bareye ko bazibura mbere yuko bajajinga oya kubera ko hari ukuntu gushaka makuru kwabo babyanze so bikaba ngombwa ko wagisanga umuntu in person vuze kuwa mahoro rero hari filime nabonye arimo gukinamo wakabonye yaba yabatinganye yes no warasemuye nge muransetsa nabikora nukuri nabikora like impamvu ni iyi nakazi hari kintu abantu bagomba kwikuramo ba ndago cha kuvuga bari babare bose babivuga bajajinga abantu banzomve gukora akazi miliyari imwe ntago miliyari wivemo ngo agenda nyawe wowe unjajinga ushobora kusanga sister wawe ari mutinganye aho kajajinga miliyari kubera ko yabikoreye kuri kamera njye ni muri sinema ndi kubikora mbyigisha ndi kubikora mbisobanura abantu ndi kubikora mbereka abantu wenda bazerekana ingaruka zabyo wenda bazerekana ibyiza byabyo I don't know ntago nzi script yako imeze ariko njye nabikora cyane rwose uburyo turamutse ufite nk'umugabo ukina filimi wamwemerera agakina n'umutima yego yego ubwayo ni wakubundi yego ngo muri practice yabikora kandi nta kazi yagiye mu yabikora pe wigeze kuvuga ariko ku gukora filime yawe wende byari ubwo basotira nabivuze yuko nabivuze iki uvuze yuko utabigerageza nubura cyari kuri icyo gihe ndakwanga oya bisaba in the budget and then now to make it nacyo ndi ako mbonye muterankunga sikambwira ati mireye bora bana industry remenyereye nakore iki nayo gukora iki aida bagenda ushaka abakinyi bagenda ushaka abakwandikira na uyigaragaremo tuyi pushing nanye no budget runaka nanye nyishyo twakora na kibazo ngo abantu bari bango kuri content karabiri batakubeki ndagore nko kuri kuri content kuko bigaragara mu bikorwa namwanye ne yabakinyi ndi 10 uwandika gukina gukira bihagaze ku budget tukoresha ni iyi aramutse abishoboye akabikora aga ngo kujya kurakora account ye hari akantu rero twahereye ho uvuga uti showbiz uyibamo ntabwo kubamo turimo tuganira no ku musozi turimo twapdate umva sina bitwa twahereye kuri kayicara wige umbwira ko wize gukorera amafaranga nta abantu se nawe ubona ukwiye guhisomo bakwigara yego bande ntabwo ari nk'uko bavuga amazina but isirahinduka pa isirahinduka nshobora kwicara nkamenyera ngo kitarajya ngenera salari cyangwa rasi ya buri kwezi kubera ko nawe yagiye gukoresha amaboko ye noneho nkanjye umukobwa nkicara nkavuga ati barishire wanjye azajya ameza buri kimwe nkava mu rugo nkavuga ati nge ndi muri sinema nabonye ya ghetto ni iki nta kibazo nimunyiteho mu rugo kwazi ko Peter ari bubikore ako nyuma Peter ni batandukana bizagenda bite ikintu cyambere nabwira abantu like no gukura amaboko mufuka tu nta kazi kabaho kabi na nta kazi kabi kabaho kuko twaje gusaka kandi bita kabi iyo bavuye inaha bakambuka bagakora muri bya bihugu bindi kandi kameze nka ka kandi kari kari naha cyo bize ngo nagari kabi ahubwo icyambere ugakuramo iki ugikoresha uti nimba ubonye ka kazi katari kuguha amafaranga ushaka ntabwo washaka kabiri kuko nimba yambutse akajya za Amerika akajya kuri station agakora amasaha 5 akagenda akajya akora public toilet agakora amasaha 3 akagenda akageza abakecuru agakora yandani sututu dutatu akwinaha namubwiye ati urajya Faisal ujye uhita kubarwaye
tugwijana ujyara kuri station runaka tukutirinde jana hagari bwemere aravuga karaciriritse gute nge ndajya kumesera mu cyetu utari mama wanjye gute ndajya kurwaza umuntu wakore wikoreye ibintu bibi atari uwi wacu ntago nabikoramo ariko nembo karabikora ikintu cyambere tugomba kuvuga mu akazi kabikabaho wikicaje uvuga ngo akazi narakabuze narangije kwiga kaminuza niga ibinibi reba nk'abantu ari gusohoka bangana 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 iki abantu bize finance bari gusohoka gusanga ibihumbi 10 ugutera ubwo sino kuno nge ntago byanira ubwo nta kazi nge ntako ntago byanira ubwo aguteze ahubwo icara uvuge ngo abantu bose ko ari gusohoka ofisi turayicamo turabanitse post imwe abantu yo kurangiza kwiga post imwe kuzifite nk'abantu nk'ijana bose bayirindiriye ntago biri gukunda ahubwo abantu nibicare bavuge ngo nubwo umushere wanjye yamfashe cyane cyane ku bakobwa nubwo umushere wanjye yamfashe in time yagiye nziruka nkanjye gushaka undi ahubwo nashatse ahandi nkura duke nawe wenda akanyongerera kuko nago yabyanga sibyo akanyongerera yanyongerera nakonjye kuko twafunzwe duke in time n'undi yavuga ngo aragiye nta kibazo nzamutse kwa tundi cyane nyi ufite ndi kurebera uturacyarimo kwiga no kwiga ara abantu badakurikira umuziki cyane nk'izi hendirimbe eshatu wababwira zigezweho mu Rwanda kanda amajije amajije indirimbo ra kuki sambwira ngo nyireke nego twikomereze ikomereza ahubwo ikomereze iyo ni ya mbere me memorita me mu kiyagadi ari nago no kwiza meromite ni buretse ya gatatu yego rwego ya gatatu buretse ya gatatu ye buri ah ya gatatu ni ndayibagiwe ize byisi na giri kuza kwa nkapese bana eh bana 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 afari tuzo pite eh je kugira amazina y'abahanzi sukurikira umuziki okay sibyo giye kujya nkubwira amazina y'abahanzi none wowe w'ikintu urankorera ndayankubwira babiri none urajye uhita mu vuga uti uyu nguyu yambera umugabo uyu nguyu yambera side nigga eh oya uyu yambera umugabo uyu yambera side nigga dawe waya nuru uraba rurugero ntago bivuze ko ari ukuri uwo urajye uhita okay yambera umugabo ndi wowe ni wowe urabareba uko bazi nawe ni ibyawe uvuga uti uyu namugira side nigga uyu nguyu yambera umugabo Okay, ndajyamo. Nari ndajyamo. Hagati ya The Ben na Bruce Melody. Ninde wakubera umugabo, ninde wakubera side nigga. Bruce Melody amera umugabo. Kuko ntarongo rya za muri urwo rugo. Yeah. Ben nuko. Yakubera side nigga. No kahe wambwiye ngende ku mpamvu zanje nako wambwiye ngende kuzaba sibyo eri siko byagenze yambwiye impamvu zanje murugo ukajya gushira ku musayidi niga wambwiye ngende ku mpamvu zanje ubwo turonya dutangire rero Melody yaba umugabo ubwo The Ben yaba nimero waruvuze yindi okay turacyakomeza tugufatiye umuntu witwa umuntu witwa Bushari uri kumva n'umuntu witwa Bulldog okay Bushari na Bulldog Bushari yambera umugabo
Side nigga. Umpamvu zanjye ariko ntabwo ndi uragenda unadusobanurira kuko kwa Melody watubwiye uti iryo rungu mu rugo ntabwo rya zajya mbana Melody ntibibaho yewe umpamvu zanjye zanjye turakomeje tugiye ku muntu witwa Christopher n'umuntu witwa Element. Christopher na Element. Element. Christopher akaba side nigga. Sha, nuri kongorera. Impamvu ndaza kujya nzikubwira kuri bamwe. Katubanza turangiza. Turacyakomeje. Ubu ngubu twikubise ku muntu witwa Kenny Sol n'umuntu witwa Juno Kizigenza. Kenny ya mbere umugabo. Juno Kizigenza kwa sayidi. Impamvu wanze kuzivuga. Ndaza kuzivuga zose muri rusange. Abanyuma rero. Urumva? Abanyuma harimo umuntu witwa DJ Pius n'umuntu witwa DJ Maroon. Oya. None se hari umwe bitari bukunde kubera ko sinze nda ibyo numvisha mubeshyiraho selecting abandi muri aho babiri se babubeye udukuramo n'uwo oya na numwe nacyo tubyoroshye Pius mugabo Maruno side side nigo baravuga bo gusa ndashaka kutavuze wowe utashye urumva nyine ibibazo byagomba kuba bitanu urowe byuze ntarajyamo Gimamfu muri rusange zari zi. biragoye ariko iyo umutipe ari hariya arumstar ari kwinjiza amafaranga ye in case tuvuge akabana n'umukobwa bikangambwa ko bikabaho kwa muterinda akemera kuba umubyeyi nihakana umwana we uwo muntu aba ari responsible so niyo mpamvu bamwe n'abangana n'abana nagiye mitamo buravugende urugendo ureba abana nagiye mitamo bafite famille Jesus Nesi, kama hisa mo jana ji. Ojo kuto na komentari. No. Yes. Ari kwa ra ifite yaba responsable. Unchobora. Listen. Ako merudi yakoze yabikoze mbere ye. Sibyo. Tandukanya umuntu ushaka kuvuga ngo no you know ndakihiga buri mu rugo ndagufashiriza mu rugo. Ariko no ndavuga ati fite bibiri. Ngwino tubisangire. Bushara amufite barabana buda arabifite ntabyo narinzi ubwo bose bari kuba bagabo banje DC ari ntabyo narinzi ko maruru na bias bose bose ko mana yindi na omugabo ntazi ndanavuze bro ntazi ndanavuze atamazina nayo ari ku bose babaga Have you not seen the camera? No, we don't see a movie. We see past. We don't see a movie. Now, Christopher is a movie ending. Bah, I go. No, move on. I go. No, by the way. Yeah, no more hang. No more hang. No more hang. Pay. No more hang. I confirm. No more hang. Now, Christopher, no more hang. Ariko noneho element ana murengereho we numuhanga ku mande zombi production nyine bya producer niki noneho na no kuririmba
dusoza hari ikibazo wumva ari witeze ko turaza kuvuga aho twa tutakivuzeho muri byambaje nibyo ari wajyanye ikibazo no projet cyakoreye kubisubiza n'iki byose byanyoroheje kimwe mu bibazo bikana kubajije ni cyabo no guhitamo uwa mbere umugabo n'uwa mbere asetse what said nigga aha n'uko akoza amahita matari yo muri aho ngaho wasira no Mm-hmm.